Bamwita Ben Kayiranga, ikaze mu kiganiro cyacu. Nishimira kubana n'abantu b'aba legend, nishimira kubana n'abantu bankuriye mu byo ndimo, bitewe nuko umunsi ku wundi akugira inama cyangwa ukanamubona ukavuga turiya muntu aracyari muri bya bintu, reka nkomeze nkore nanjye wenda hari abandi bazandeberaho. Nifuza ko ntazakora amakosa kugira ngo abantu badukurikiye batazakora amakosa bakavuga ngo bayarebeye kuri njyewe, nifuza kuzamera nkawe. Ikaze muri Vaso. Ibyishimo byinshi ko iyi invitation narayirose. Okay. Muzi kubona abagenzi banjye baza kugusura ubakira kunufasha abahanzi kandi ari byo nanjye banifuza kuba nicaye ahangaha rero turi kumwe n'umuhungu wanjye Lucky. Thank you sir. Ifata nk'umuhungu wanjye. Ni ibyishimo byinshi. Urakoze cyane. Uyu munsi ndakwita umubyeyi, ndakwita umuvandimwe, ndakwita mukuru wanjye, ndakwita umuntu ukuze mu byo turimo uyu munsi. Abadukurikiye n'abahanzi n'abakunda umuziki nyarwanda n'abakunda entertainment, imyidagaduro muri rusange. Ibyo turi buze kuvuga hari benshi biribuze gufasha, ibyo turi buze kuvuga hari benshi biribuze gufungura amaso. Hari igihe runaka wigeze wiha mu muziki wawe ukora muri kariyeri yawe ukavuga ngo iki gihe ngewe nikigera nzahagarika cyangwa nzakora ibindi? Nzagabanya. Nafashe igihe ariko buriya buri muntu wese aba yifite gahunda ze, imipango ye. Umuziki ndawukunda, nkunda abawukora, nkunda uko umuziki wacu w'Abanyarwanda ugenda utera n'imbere. Nageze aho numva nakoraga pause kugira ngo niyite ku bana bato. Murabizi ko mfite akazi k'abatekinicien hariya, ariko umuziki undimo ngumamo, ndawumva nkoresha uko nshoboye kugira ngo ngumemo nko gukorana n'abajene. Buriya iyo ukorana n'abajene nyine ugomeza kumva muri uburaho ngaho. Noneho iki kishimisha kandi nuko bagusaba kubafasha, bakubwira ati legend rwose nishema kuri njye ko numva nanjye mfite icyo namarira abahanzi cyangwa se n'igihugu cyane. Uyu munsi hari igihe umuntu akora ikintu kubera ko abantu batureba batandukanye bari hirya hari inyuma bakatwitiranya, bakaduha nyine ishusho itari ya twe turi two cyangwa se ishusho itari yawe. Hari abigeze bakwitiranya bakaguha ishusho itandukanye n'uwuriwe? Niba barabikoze ntabwo byangezeho, ariko ibyo ngibyo byo bibaho. Kuba wabona abahanzi cyangwa se kera bavuga ko ugiye kuririmba bakagufata nk'umuntu mbese utazagira umwuga mu buzima, ariko ubu ngubu biragaragara ko yaba umuziki yaba iyindi myuga yose nta kazi gahemberwa gafasha abantu kubaho, gashobora kuba kanakiza n'umuntu akaba ari cyo kintu akora gusa. Donc ubu ngubu byarasobanutse, biragaragara n'amaso ku bantu ko abahanzi bifashe neza bitwara neza. Kubera iki habaho rimwe na rimwe kwitiranya cyangwa kuduha amasura atandukanye n'abo turibo, cyangwa se bakabyitiranya n'ibyo dukora, ugasanga rimwe na rimwe wenda bagiye guha isura mbi ubuhanzi cyangwa se abahanzi? Ubona biterwa n'iki rimwe na rimwe? Ntabyera ngo de nko mu muryango, muri famille, ukabona mu muryango havuyemo umuntu utitwara neza. Mu muziki niko bimeze no mu tundi tuzi twose, ariko mbere yaho abanyamuziki bavuga ko harimo amadrogue, harimo ibintu bitagenda neza, ariko uzarebe nanone iyo witwaye nabi ibintu byawe ntibigenda neza. Witwaye neza ibintu bicamo bigakundwa, abantu bakaguha valeur, bakaguha icyubahiro. Natanga urugero ku kazi akora Kina Music, Clement, ko nawe ni umuntu ndeberaho kandi ni inshuti yanjye. Hari n'abandi benshi nakubwira bitwara neza, bakora umuziki neza. Abasore nka Buravan afite umurongo agenderaho kandi ukabona ko n'ibyo akora birimo bimuhira. Ni kenshi twagiye tubona indirimbo zitandukanye, ariko umuhanzi yaje hari indirimbo aza pam ikayitiza igafungura. Umuhanzi wari we wese ku isi hari indirimbo afite imufungurira umuryango agakomeza. Ntabwo ndibuze kubaza ngo ni ihe ndirimbo ngo watangiriyeho cyangwa ngo kubera iki wayitangiriyeho, ahubwo ndakubaza indirimbo Freedom. Niki cyatumye uhimba Freedom? Washaka gutanga ubuhe butumwa muri kiriya gihe? Muri kiriya gihe urabizi naje muri 87, imyaka 3 Jenoside yakorewe Abatutsi baye. 97 ndaza ubona ifite amayero makeya cyane. Icyo gihe televiziyo y'u Rwanda yakoraga n'amaclip, nkorana n'abasore bakoragamo. Twashutinze iminsi 2 dukora clip 2, ariko ubwo naje mfite ubutumwa bwo gutanga ahantu igihugu cyanjye kigeze, ahantu kivuye,
nanjye ngire akabuye nongera ku kandi kugira ngo basi nduhure imitima y'abanyarwanda bababaye bari mu kababaro ko byari bimeze nabi icyo gihe byari bimeze nabi. So urashaka kumbwira ngo iyi video turi kubona muri screen nta kuntu nari kwicara nicaye iwanjye nk'umuntu ukunda igihugu umvuye ko nta kintu ushobora gukorera u Rwanda wari umusanzu kuri njyewe. Freedom. Okay, Freedom. Ni video yakozwe n'abakoraga muri Reforo bakoraga kuri televiziyo y'u Rwanda. Kuri televiziyo y'u Rwanda rwose. Wow. Iyo umuntu akoze ikintu hari umusanzu abashaka gutanga nko kumaze kuvuga ngo hari umusanzu nashaka gutanga ku gihugu cyanjye, ariko nanone hari igihe umuntu akora ikintu wenda akaba ari ku gihugu cye ariko nanone ari no kuri societe cyangwa muri rusange abantu bose bamukurikira. Ubu ni indirimbo wenda yarafashije iki, yaguhaye iki, yerekanye iki ku Rwanda ndetse no ku mahanga? Ikintu cya mbere iyi ndirimbo yankoreye no ukuntu abanyarwanda bayakiriye, ukuntu bayikunze. Ahubwo ngewe hari ahantu ntayiprofise ngo nze nkora ibitaramo icyo gihe ko naritanze mpita nisubira mu kazi. Ahubwo mama wanjye icyo gihe akiriho niwe wazaga mu Fransa akambwira ati Ben ya mu Rwanda Freedom, ahantu ngiye hose mvuga ko ndi mama Freedom. Ako kantu rero kankozeho ku mutima. Nyuma yaho n'ubungubu ahantu hose dukorera muri diaspora izina ryarafashe nyine ni Freedom. Ahubwo iki kibaje nuko indirimbo zose nkora nyuma zidafata nk'uko izingi yafashe. Bakora reference kuri Freedom, ariko niko bigenza. Ukora indirimbo ushobora gukora indirimbo 1000 ariko hakazavamo imwe gusa izakuranga ubuzima bwawe bwose. Iyi ngiyi rero. Wow. Amahoro kuri wavuze iki? Amahoro ni iki kuri wowe? Amahoro yafata gute? Amahoro kuri nge muri nge cyangwa muri rusange kuri wowe no muri rusange. Amahoro kuntu yo yubaka amahoro aba mu rukundo ko nirwo ngenderaho niyo dini ryanjye urukundo. Ko Imana ndakeka ko ikintu yaduhaye cya mbere n'ikintu idusaba no gukundana. Tudafite urukundo rero nta kintu twagera. Ibintu byose dukora hari mu rukundo biraduhira kandi kuguma uri positif. Amahoro kuri nge guma uri positif. Ibintu biri negatif ntabwo ubibonera solution, ariko iyo ubigumyemo birakudindiza. Arakoze cyane. Imyaka ibaye myinshi ariko reka dufata akanya gato bitewe nuko turi kumwe na Ben Kayiranga dusubiza amaso nyuma ho gatoya turangiza tuzare n'iyi ndirimbo Freedom, indirimbo ishimisha buri muntu wese ukunda umuhanzi nyarwanda, by'umwihariko umuntu wese wakunze Ben Kayiranga n'uyu munsi ugikunda ibihangano bye. Ati nashyize mu pause ho gatoya kubera famille, kubera abana bakiri batoya, atariko ntabwo njya mbura umwanya wo gufasha cyangwa se wo gusanga babandi bari kizamuka babana batoya, ubundi tugakora umuziki tugakomeza kuzamuka aho ngaho, bituma nanjye mba ndaho ngaho hafi. Indirimbo bayikunze twarayikunze ni benshi n'uyu munsi babifuza kuyumva. Reka tugende na Freedom ishimishe buri muntu wese ukurikiye Versus. Okay, ndabona sound yawe ntago imeze neza, wenda baraza kumfasha sound turaza kuyibona. Ariko reka tugaruke uyu munsi amahoro akoreye ibintu byinshi. Amahoro yabayeho tubona impano nyinshi zitandukanye. Nk'umuhanzi mukuru, nk'umuhanzi ufite igihe mumaze muri uyu muziki, ubona uyu munsi impano dufite n'impano zimeze gute, zihagaze gute kuri wowe ugendeye kuri experience yawe? Ufite kuri experience yanjye ndakeka ko mwahaye platform abahanzi. Icyo kintu twaburaga. Ubu ngubu hari kugira ngo umuhanzi ugitangira ashobora kuzanuka mwakira ikintu kitabagaho mbere. Nta place bari bafite yo kuba baza baki-exprima bakavuga ati ndamenyekanira he, indirimbo zanjye ndazitanga he. Hari amahirwe ubu ngubu mu Rwanda yo ahabwa namwe na radio. Donc natwe hari abasore banyoheza indirimbo zabo nkabaha wenda impano mfite nukumva nkaba nakosora tumwe na tumwe. Byo ngibyo birahari bifasha abahanzi kuzamuka. Amasare ngubu yaraje twarayifuzaga Kigali Arena, hagiye gukorerwa amaconcert akomeye ku buryo hazajya havamo urugero ukuntu sound igomba kubikoze, ukuntu bafata micro, ukuntu bitwara kuri stage. Mbese ibintu byose birahari turimo turabibona kandi biragaragara ko umuhanzi ashobora gusohoka akava. Natanga urugero rw'umwana witwa Rita Kagaju akorera hano, ntabwo yigeze ajya hanze, ariko urabona ko ibyo sohora bifite imbaraga, bishobora kumenyekana ku isi hose. Yes, uyu munsi impano ziri kuza ari nshyashya, tukabona abantu bashyashya batandukanye.
imyaka imaze kuba myinshi, abo mwatangiranye uyu munsi baracyakora bamaze gukura. Ariko burya hari abantu umuntu nawe abareberaho avuga ati mu gihe twakoraga umuziki byari bimeze gutya, utangira gukora umuziki kiriya gihe nabahe bantu wareberagaho, umuziki wari umeze gute, wowe usobanura gute umuziki wa kiriya gihe kugeza uyu munsi? Turacyabona abahanzi barakora ariko tuba dufite natwe aho twavuye. Inspiration yanjye yatangiye kuri Bob Marley. Kera muri za 80 numvaga radio cyane, nafataga mu mutwe indirimbo zose ciye kuri radio, ariko nakunze reggae, nkunda disco à l'époque, hari ba Bonnie M, ba Kool and the Gang, Arthur and Fire, donc umuziki nawe uryaga pe. Hanyuma waje kumpa inspiration cyane nakundaga kandi akaririmba mu Kinyarwanda ni Jean Christophe Matata. Kuza kwibanda kuri gakondo byaje nyuma, ariko maze gukura kandi mfite nostalgie y'igihugu. Ariko inspiration yanjye niyo ndirimba wumva ko Matata nari naramumize, yari yaje kuba inshuti yanjye, naje kugira amahirwe yo kumenyana nawe mu Bubiligi. Hanyuma ngira n'amahirwe yo gukorana nawe, dukorana album ebyiri. Nta kintu rero nkora mu muziki ntamutekereje ko yampaye, yaramfashije. Okay. Kuba umunyarwanda ubifata gute kuri wowe? Kuba umunyarwanda ubu ngubu na mbere nkiri muto, hari ikintu Imana yaduhaye abanyarwanda ku buryo ubu ngubu maze gukora analize ahantu hose tugeze, ntabwo twitwaye neza, tugumanye umuco nyarwanda, nta kintu gishobora kutunanira. Hari imbaraga zihabwa n'abanyagukuru ba mama abaturera, umuco nyarwanda utawutaye nta kintu kiwunanira. Nicyo niyumvamo nk'umunyarwanda, nicyo ngenderaho, ni ishema kuri njyewe. Okay. Tugenda twemye iyo tuvuga ko turi abanyarwanda. Bazi ko bitazashoboka namari bitagaragara, nibyo byanyubatse umutima ngwaye sinitaruje siga mwana mama nyegera twigumanire mu buzima nakunze rimwe, menya wowe nyemerera uvuga imbere y'abakuru, uvuga ngo atwarwa nkamera amababa nkayoberwa iyo ngiye, I hate to stay no matter what. Only you. Iryo ni irya mbere ntabwo ari njyewe, ntaza gukora amabara. Mbere afite ibanga buriya aririmbira hejuru cyane. Cyane. Ariko namutunguye. Warazamutse nawe ariko urazamuka ndakuma. Indirimbo nziza kandi ubona ko no kuri YouTube comment yuzirebyeho ubona ko ari indirimbo abantu bishimiye cyane. Kubera icyo ukunda gukorana n'urubyiruko? Nabikubwiye tugitangira. Fete netse gukora za album njyenyine, nibyo navugaga. Kugenda ugafata amafaranga ugashyira muri album wenyine. Mu gihe nangezemo na experience ifite album, ushobora gukora indirimbo 10 ugasanga muri izo ndirimbo 10 havuyemo indirimbo imwe cyangwa ebyiri zigize ama success. Bese kuri album ntunsige iyi ngiyi ya nyuma nakoranye na Pastapi, nashyizemo imbaraga nyinshi, ariko ukuntu yakiriwe ntago sinzi ukuntu nabivuga, byagushimishije? Ntago byanshimishije bitewe n'umwanya washyizemo. Umwanya nashyizemo imyaka myinshi, investissement n'amafaranga. Ahubwo amafaranga reka nyashyira iruhande nyakoreshe mu kugura ikibanza, mu kubaka hariya Nyamata niho naguze. Okay, tuzaturana. Zagiza konsura. Oya turaturanye. Bon. Noneho bye fata duke mu gihe numva mbikeneye nkorane n'abandi. Impact rero ugira yukoranye n'umuntu uko uwo muntu aba afite abantu bamukunda, abakunzi ba Deben bahise nanjye bankunda. Nyine ufata public y'umuntu mukoranye ugasanga abantu barusha kuba benshi mu gukurikira ibihangano byawe, kurusha uko wafata amafaranga yawe ukashyira mu bintu wenda ntibinaze neza nk'uko wabitekerezaga. Ntabwo ari ikintu cyiza. Noneho hari n'ikindi wunguka ubikoranye n'umuntu, kumenyana nawe, kumenya kuba inshuti, havamo ikintu cy'ubushuti. Ben namukunda ukuntu yaririmbaga, ariko twakomeje kuba inshuti n'abandi bose twagiye dukorana, turahamagarana, kumva mbese ntabwo uri wenyine nk'umuhanzi, ufite famille y'abahanzi. Okay. Diaspora. Ntangire ikiganiro na Kenya indirimbo z'abantu bari muri diaspora bari hanze y'u Rwanda, kubera ko ntekereza ko nabo hari icyo bakorera igihugu kugira ngo igihugu gikomeze gitera imbere. Kuri wowe ubona diaspora imariye iki gihugu cy'u Rwanda, imariye iki njyewe, imariye iki wowe, imariye iki abanyarwanda muri rusange? Ufite diaspora tugiye muri business,
aho tuba ntabwo ari iwacu. Niba mu diaspora afite gutekereza umutungo we ni hano mu Rwanda nta handi. Turagenda tugakora tukabona amafaranga ko hariya turahiga n'ubwenge, turabyarira abana bakiga, ariko niho tujya kurahura. Ntabwo ari iwacu, one day tugomba gutaha. Aba diaspora rero ndakeka ko dufitiye akamaro igihugu cyacu iyo twitwaye neza, tugaragara neza hanze, natwe u Rwanda tuba turugaragaje neza. Donc rero ntabwo diaspora ikeneye u Rwanda n'u Rwanda rukeneye diaspora. Turakenyanye, turaza tugasura amafamiye, tugasubirayo tugakora, twubaka ubwo buzima. Hari icyo twitiranya kuri diaspora cyangwa hari igihe wenda ibitekerezo byacu bigarukira hafi kuri diaspora? Ubibona gute kuri wowe? Hari abantu bitwara nabi ba diaspora, kuza ukanyanyagiza amafaranga, uje umaze nk'umwaka usavinga, ukerekana ko ugapfusha amafaranga ubusa, ugayatwika, kandi ufite famiye yaba ikennye ugomba gufasha. Hari abo bantu rero, aba bantu tugaragara nabi nyine, batugaragaza nabi cyangwa dutanga urugero rubi ku miryango, kubera ko abenshi bakunze gutekereza ko wenda abantu bose bavuye mu Burayi bafite amafaranga baje gutwika nyine, donc ukavuga turiya muntu se yampayeho kuki atama kuri ariya mafaranga yazanye, kandi amafaranga afitiye akamaro umuryango we hano. Cyo twagombye kuzirikana, yaba mu diaspora aje mu Rwanda agakoresha neza umutungo we, akitwara neza hano, akareka kubeshya abantu ko mu Burayi amafaranga ntabwo tuyatoragura mu muhanda. Uragenda ugakora imyaka, ugakora amazu. Hari abantu bashatse kugura amazu, imyenda, ufata ideni y'imyaka 35. Hari n'igihe ushobora kurangiza ubuzima utararangiza kwishyura inzu. Donc harahenze kubaho ufite akazi, ufite abana, umuryango, amayero afite agaciro, ariko nanone ubuzima bwabo burahenze. Hari umuntu ushobora kumbwira ati wenda Ben aravuga kuriya ko yahigereye nanjye ndashaka kuhagera. Okay, genda ugiye kwiga, abantu bambwiye ati nshakira umuntu hariya ufashe nanjye ngende. Okay, ariko urajya gukora iki? Ese ugiye kwiga? Okay, aho ngaho niba utagiye kwiga ugiye gukora iki? C'est mu gihugu utametriza ururimi, bakunze no kutwereka ko turi hasi yabo, umuntu atabashije kubamenya no kwihanganira imvugo yabo, ntago byoroshye. Hakazaho ubukonje, klima iriya mbeho ngiye nyimaze mu myaka 36 ndananiwe. Ubu mbashe kumara indi myaka 10 nkitahira retraite yanjye nkahira mu Rwanda, nzashimira Imana. Aho kugira ngo utekereze ngo amezi 6 y'imbeho uri kumwe n'abana, aba ari ikibazo gikomeye. Ariko klima dufite hano ni paradis. Mu Rwanda ni paradis fait. Ubimenya ariko wasohotse, kandi ko kera nyiri umwana ntabwo narebaga klima, ntabwo nitaga ukuntu igihugu giteye, imisozi, ariko ugeze hanze ukagaruka nibwo ubona ko nta hantu hasa nk'u Rwanda. Ntabwo bishoboka. No mu Busuwisi nagiye bavuga ngo mu Suisse ni igihugu cy'imisozi, ntabwo hasa n'u Rwanda. Ben, imyaka ufite, reka mvuge ngo irahagije kuba uri mukuru, wagiye uhura n'abantu benshi batandukanye, umunsi uhura n'inshuti zitandukanye, ariko mu nshuti tugira habamo n'indyarya. Tukagenda duhura n'abantu batandukanye. Umenya gute guhitamo inshuti nyanshuti? Umenya gute guhitamo indyarya? Icyo kintu cy'uburya cyarantonze, kubera ko mu burere bwanjye n'iwacu kavukire muri famiye yanjye ntabwo byigeze bibaho. Noneho hibaze kuva mu Rwanda ku Gisenyi, Rubavu, nkurira indege nkajya kuba mu Bufaransa, nkagaruka hashize nk'imyaka 14 15 nkajya ngaruka. Ariko hari abantu benshi nagiye mpura nabo bansekera, nkibwira ko ari iseko y'ukuri. Byarantonze, nkaba nakwisanzura ku muntu nkamubwira amabanga yanjye, umva nta kibazo kumbi bari kuguseka wenda. Noneho hari uwaje kumubwira ati sebe kuko ibintu ukora harimo urukundo rwa frère cyangwa ntabwo se, ntabwo mbeshya igihugu yo gukunze ndagukunda. Nuko nza kumva ko nyine harimo icyo kibazo cy'uburyarya kitari cyiza, guhora wikanga umuntu, guhora wifashe uvuga uti. Byanyigishije nanone gufata time yo kumenyana n'abantu, gufata igihe
nawe nabyo ni ikintu nagombye kwiga. Mu Burayi abantu barisanzura. Mu Burayi icyiza cyaho navuga nuko uyu muzungu afite ikintu akubwira ntabwo aca inyuma ngo akikubwira bikarangira. Aho ngaho nicyo kintu mpakundira. Naho ibindi byose turabifite twebwe hano. Okay. Wakuriye mu muryango umeze gute? Wakuriye mu muryango w'ababyeyi bose, wakujijwe n'umubyeyi umwe cyangwa n'ababyeyi bose? Bon, mu muryango wanjye muri famille yanjye bahohotewe ku Gisenyi. Niba muri 59 hari famille imwe yagiye muri Congo, indi sigara ku Gisenyi ariko kavukire na ahantu hitwa Ishonyi hafi yo ku Nyundo, niho sogokuru wanjye ubyara mama akomoka. Nkura muri famille afite abaonkle bakiriho, mama we ashakwa n'umuzungu ariko nta mahirwe nagize yo kumenya papa. Naje kumumenya afite imyaka 45 vuba ngaha muri 2014. Malheureusement hashize imyaka 2 yitaba Imana, ariko nagize amahirwe yo kuba narabonye data nyine atarapfa. Mwaravuganye sanga dufitanye fite utuntu twe nawe nyine ambwira ati ndabona dusa. Imvugo ye afite ukuntu atera urwenya nyine, akunda urwenya nkanjye, namwibonyemo ariko ntabwo nagize amahirwe yo gukurana nawe. Naje ni igikomere nacyo abantu bagombye kumenya mu gutandukana, cyangwa se ubyaye umwana ntujye kumureba, ntufata akanya ngo iyo amaze gukura. Ndibuka ko yabize ibyuya imbere yanjye ashaka ama excuse abajene yavuga ati mana umuhungu wanjye najya nkureba kuri televiziyo, ariko nyina anyexplica ukuntu ibintu byagenze, nsanga bihuje n'ibyo mama yambwiye. Ariko kuva twamenyana hari ikintu cyiyongereye muri njyewe cyo kudatinya. Nahonaga ubwoba cyangwa se nahonaga nifuza gukundwa n'abantu bose, ugasanga hari ikintu mbuze. Ariko nyuma maze kumubona ni nkaho nari nikoreye umutwaro nawutuje. Icyo kintu rero nagira ngo ngisangize wenda n'abantu. Donc famille ya mama niyo nakuriyemo, tugize n'amahirwe. Mama nyine abana n'umuzungu, tugenda nk'abana be, tujya kuba mu Faransa. Kuva muri 1984 nongeye kugaruka 97 niho nkorera ubuzima. Abana banjye niho bari, na madamu wanjye ubu ngubu niho hari, ariko dufite gahunda yo gutaha. Imana izadufasha ubwenge ufite uzabugarura hano i Kigali. Abafaransa nabo bagumana ubwabo. Nzaza kurangiza retraite nkora amashanyarazi cyangwa nigisha abatekinisiye experience mfite. Of course. Hari impact byakugezeho, hari ingaruka byakugezeho ku buzima bwawe kuba utarakuranye n'ababyeyi bose nk'uko wari umaze kubivuga ati rimwe na rimwe ntabwo ari byiza. Ubona hari ingaruka wenda byakugezeho ku buzima bwawe? Ingaruka nuko justement ku mwana wakuriye ntafite ababyeyi. Bo ikintu cya mbere nakikubwiye ni urukundo ko umukecuru nyogokuru yarundunzeho. Donc ntabwo nagize ikibazo, ntabwo navuga ko nakomeretse, ariko nta example iyo bagabo nagize. Ubundi negera abagitsina gore cyane kurusha uko nabishuti n'abagabo, kubera ko nibo ndeberaho, nibo bandeze, nibo mpava rero nzi ko umugabo muri njye niwe umugore niwe mugabo fete. Yo peut-être nza kubana na papa nari kugira indi experience ukundi ntekereza. Ariko iyo ufite urukundo nyine baguhaye nta kintu gishobora kukunanira, ntibishoboka. Okay. Ni experience igoye kandi ikomeye cyane. Itinzana kuri icyo kibazo cyo kubaza ngo umugore umubona gute mu buzima bwa muntu, mu buzima bwanjye, mu buzima bwawe, mu buzima bwa buri muntu wese kuri televiziyo Rwanda. Wenda ushobora kuba harabona akomeretsa mbivuze. Yewe ni sawa. Ariko nyine ibyo bishobora hari ahantu wenda navuga ko umuntu ashobora kwibaza ati Ben akunda abagore, Ben ni umukunzi w'abagore. Ndabakunda, nkunda n'ababyeyi nibo bandeze, ni mama. Ntabwo niyo mpamvu sinshobora kuba natekereza no guhohotera igitsina gore, kuko nibo batanga ubuzima, nibo umugore nta arabaze, kuri base y'umugore nta mutima mubi mbonamo, kuko kubana kubyara nagiye kureba ukuntu umubyeyi abagore babyara. Abana banjye mfite abana 5 bose nabaga mpari ndeba ukuntu bigenda.
ukuntu umuntu ava kure, ukuntu umuntu aremwa, ukuntu Imana yabipanze. Nyine umugore kuri njye mbese Imana niwe imuvugiramo, niwe imuhaye ubwo bushobozi, ni ikintu umuntu yagombye kubaha nyine cyane kurusha ibindi byose. Aho ngaho maze kubona ukuntu urubyaro rugenda, kubyara umugore ukuntu ababara, mama imyaka yatureze kugira ngo tubashe gukura, naricaye nawe ni yaba akiriho ubu ngubu kujya mbyuka mu gitondo nkamupfukamira, mama warakoze kabisa, ubuzima wanyuzemo kutubyara abana 5 nawe yabyaye, uburere yaduhaye, urukundo n'iki nyine ko ntabivuga kutabata noneho kutabata atari kumwe na papa wawe wakubyaye, nabyo ni ikibazo. nk'abashuti banjye baba bafite ibibazo muri couple, batangiye kugira ibibazo, ndababwira ati mufite abana, umwana nanjye naratanye, nagize experience yo gutana n'umuzungukazi, mfitanye abana 2, ariko ubona ko hari igihe baba bashaka kuba bakomeza kubona ababyeyi babo bari kumwe, hari akantu kagakomere kaba kari mu muntu, c'est sûr. Okay. Good. Urakoze cyane, experience nziza kuri njyewe, kuba dukurikiye no kubabyeyi muri rusange ndetse n'abana badukurikiye muri iki kiganiro. Ikibazo cyanjye kindi gikurikiraho no kubaza ngo uyu munsi uri mukuru mu myaka, mukuru muri kariyeri, abahanzi bakureberaho uyu munsi, ugize amahirwe yo guhagarara imbere yabo ukabaha speech, nubuhe buhamya wabaha muri kariyeri yawe bagomba kwitondera kugira ngo bagere ku byo wagezeho kugeza kuri uyu munsi? Ni byinshi ariko ndafata iby'ingenzi. Ufite kuba honnête. Honnête mu Kinyarwanda inyangamugayo. Inyangamugayo, kuvugisha ukuri, noneho mu bijyanye n'akazi, umuhanzi kugira ngo amenye ijwi rye kamere Imana yamuhaye, bisaba gukora cyane, gushakisha, ufite kuvuga ati ngende umuhanzi ufite ijwi, noneho ngiye kwicarira njye ndirimba gusa, ni ibintu nanjye byandemereye kuba ntarize nko gucuranga, kuba uri umuririmbyi gusa uririmba, ntufata akanya ko gufata igitari cyangwa ngo piano, ntabwo bituma kariyeri yawe nanone igenda ifite icumbagira. Ntabwo ariko hari ahantu bagutumira wicurangira, ugacuranga live, ugacuranga tu acoustic. Icyo kintu nasaba nk'umuntu ushaka kujya mu buhanzi, kwiga instrument, ko biragoye kuba umustar, ni ushaka kuba star udazi gucuranga. Icyo kirahagije, icyo cyonyine kirahagije ku muhanzi udukurikiye, ako ngako ni sawa cyane. Prix Découverte ubu ni mari y'Abanyafrika, turaza no kugaruka ku Rwanda kubera ko twabonye yitwara, twabonye na nominees zindi. Ubona imari y'Abanyafrika, rega dusangire kuri Afrika muri rusange. En fait, Prix Découverte i promotinga muri Afrika abahanzi bayitwaye. Kuvuga ngo ukora amakonseri arenga 15 muri Afrika mu bihugu bitandukanye, ngo ni Visit Rwanda. Amafaranga, harimo amafaranga barahemba, hanyuma hari na concert nini bagukorera mu mujyi wa Paris, uzamo abaproducteur hano mwe n'abakuru umuziki, ariko hariya n'abashoramari. Donc ni tremplin yerekana ko umuhanzi ashoboye, baguha ubushobozi bwo kuba wa developa kariyeri yawe hanze y'igihugu no muri Afrika. Uyu munsi twishimira ko Buravan yegukanye Prix Découverte, ariko twishimira ko Social Mula yabonye nominations muri Prix Découverte. Nkanishimira ko wigeze kumbazaho Rita Kagaju ko nawe ari umukobwa ubona ko ashobora kugira wenda uruhare cyangwa se amahirwe muri iri rushanwa. Abari rushanwa ryiza, urebye ibitaramo Buravan yagiye akora hirya no hino muri Afrika, ibitaramo birenze 20 nago ari ibitaramo bikeya. Ariko uyu munsi aba bahanzi bacu ubona ari kinoneho imariye umuziki nyarwanda, niki imariye abanyarwanda, abahanzi bacu ndetse n'igihugu cyacu, nko waruvuze Visit Rwanda abari ikintu cyiza. Kuri Buravan wayitwaye, ubona wenda harandi amahirwe bizaduha ko hari nabandi bahanzi bashobora kuyegukana. Icyo yitumariye nuko hari abantu benshi bataramenya mu Rwanda, abahanzi bo mu Rwanda ntabwo turamenyekana nk'abo muri Tanzania cyangwa se Nigeria. Ariko biriko biraza nyine, biraza amatsiko yo kumenya abahanzi bo mu Rwanda, arahari ku bantu bo hanze. Hari abasohotse nubwo bataza mu Rwanda, ariko
turabafite hariya hanze babaye ibyamamare navuga Corneille icyo nawe cyatumye nanone adakomeza kuzamuka nuko hari ahantu bageze nabo bakibaza impamvu waba uvuga ko wiyitira kuri umunyarwanda ariko ntujye gukora amakoncert mu Rwanda nabyo ni ibintu byatumye kariyeri ye ndakeka igabanuka ariko dufite Gaël Faye gukora amaslam n'amarap dufite Stromae nawe nubwo ari umumetise ariko ni umunyarwanda na Gaël ni umunyarwanda turimo turazamuka hari abari muri Amerika abari aba Deben Mamedi basigaye bakora amakorabo n'abahanzi bakomeye nk'aba ndakeka ko Meddy azakorana na Diamond na Rayvanny yakoranye na Rayvanny muri WCB nk'uyu wakoranye na Deben na indirimbo nziza muri Kenya no nta complexe twagombye kugira Rita narakoze inscription muri The Voice France bari bampaye mfite coordonnées ya producer w'iyo campagne ndamwandikira ariko nakoze amakosa ko nohereje indirimbo ze zirangiye bo baba bashaka sample yicurangira aririmba ari muri salon ariko nza gusanga casting yararangiye ariko mu mwaka utanze tuzongera tubikore tuzagerageza Imana izadufasha nawe afite impano n'umukobwa mwiza uyu munsi umuhanzi kazi ubona ko afite ejo heza cyane uyu munsi ubona abahanzi ndetse wenda n'abari mu muziki niki bakwitondera kuri contract niki bakwitondera mu ma labels runaka binjiramo impamvu bivuze nuko uyu munsi turi kubona abahanzi barinjira bikagenda neza nyuma y'igihe bakavamo ho gatoya twitondera iki kuri contract dusinya mu mikoranire n'abantu runaka ufite mu gihe cyose harimo amafaranga harimo business wagombye kuba ufite amakontra nyine arahari ariko ntabwo umuhanzi wenyine ashobora gukora kariyeri ye wenyine nk'uko twe twabikoraga nta mu manager nta muntu umwunganira ufite hari ikintu naje kubona nigeze kwegera uyu muhanzi Diamond aje mu Bubiligi uno réussite ye ayigenza nuko uwe kuri bwe agiye kunegosia amakontra byose ibintu byose bamusabye yabyemera ko ntabwo ariko kazi ki we ajya kuri stage akaririmba ariko afite umuntu nyuma ye uhagarariye ibintu bye byose ubanze kugira ngo umugereho bamubaze ati se kubonana nawe we ni mugenda mukabonana arakubwira ati wi ariko ngiye kazi kanye ni ukucunga umutungo we akagusinyisha kubwira turishyura aya kugira ngo mugereho murakorana muri ubu buryo nicyo kintu dukeneye banza wegera umuntu nk'uyu musore duherutse kudekuvura Niyo Bosco w'impumyi ufite ubumuga bw'amaso afite uriya mugabo umwunganira niba koko mu mutima we ari umugabo w'umutima azamufasha kugera kure ko uretse n'ubumuga afite ariko ni example nziza yo kuba twafasha n'abandi bahanzi muri ubwo buryo bwo gufata umuhanzi ukamukoreshereza amakontra ukamenya umutungo we ko akenshi aba artiste les vrais artistes ntabwo bametriza business ntabwo bametriza bo abashaka fame ati bampaye igitaramo nangahe nayangaya nta kibazo ikintu cyo cyose agishyiramo umutima mu bahanzi ko umuhanzi ni umuntu utanga uhora atanga nyine indirimbo ijwi akariha abandi donc hari undi rero utabikora we uzi iby'amakontra uzi business uyu muhungu uvuze Niyo Bosco ari no muri screen ni umuhungu wabonye gute ni umuhungu ufite talent imeze gute nubwo afite ubumuga wenda bwo kutabona ariko ndakeka ko byatumye ntekereza cyane ukuntu Imana itugeraho kubona umuntu nka Niyo Bosco araje ijwi rye afite ijwi mbese ry'umwimerere afite melody nziza afite ubutumwa bukugezaho direct aho wicaye waba mu Burayi waba hose buragufata nyine bukakwinjiramo kumva ko ni ikintu Imana itubwiye ikinyujije mu mpano y'uyu muntu niyo communication nanjye numva ko ari ikintu Imana irimo imbwira muri ako kanya ndi kumwumva ko ni iki wasaba cyangwa se wenda ni iki wanabwira bari kumufasha nk'uko wari ubigarutseho ati niba ari abantu nyine bafatiye bumva ko bagomba kumugeza kure ufite ni ukugerageza kutamwambika ibindi bintu iruhande kumugumana nkawe ari brut badashyizemo wenda kumwambika akagira face nziza nk'umuntu ugiye
kwipresenta imbere y'abantu ariko muri we naturel ye ikaguma uko ya kamere ikaguma uko yari iri kugira ngo akomeze akreye yandike ubwa butumwa uko yamye kwa ntahindura ibintu byinshi mu ijwi rye ni ibintu bizamugira akamaro. Ujya utekereza gusinyisha abahanzi kubafasha cyangwa se kugira label runaka cyangwa ujya ugira ubwoba bwo kubigira? Inama nabagira kugira label yabo cyangwa nanjye nkakora label nawe ugakora yawe. Ufite umuntu w'umuhanzi arakomeye kumujera. Biragoye kuba wafata umuhanzi nk'umujere ko abahanzi benshi bagira caprice nyine sinzi ukuntu abisaba mu Kinyarwanda ariko bagira utuntu mbese nk'abana kwa. Ejo zakubwira ati ndashaka inkweto nshya ntabwo najya hariya ntambaye gutya ashaka gukontorora image ye agaragare neza imbere y'abantu. Donc uri mu manager nyine nta kazi nk'akandi ugomba kuba ibyo bintu byose ugomba kumenya ko uzabicamo. Hari abakugora, hari abatakugora, abumva vuba, hari abafata vuba, hari abitwara neza, hari abitwara nabi. Byose ni ahantu hose tubisanga, ni akazi kose kinjiza amafaranga. Yo tugeze muri artistique noneho haba harimo no kuba inshuti n'umuntu cyangwa se mubanye mute mugashyira hamwe icyizere mugashyira kugira ngo mwunguke. Ntabwo byoroshye, ntabwo biba byoroshye. Ngira ibibazo byanjye hano urakuramo udupapuro dutatu nurangiza unyereke utunimero twatwo ubundi nanjye nindangiza nkubaze mfitemo ibibazo bingahe 1 2 3 4 5 6 ariko urakuramo dutatu ntarebe. Afata akako hagati. Okay. Nimero kangahe? Okay, nta kibazo urazinyereka zose hano. Mfate. Okay. Sawa. Donc nimero ya mbere. Ni nimero 2. Reka nkongere nakandi. Mpaye nakandi ujye kumbaza byinshi sasa. Okay. Sawa. Kare yako kigumira hari. Nyerekane. Urazerekana nimero okay? Nimero 2. Kabiri. Okay. Okay, wifuza ko mu bana uzagira cyangwa no mu bana ufite muri aka kanya hari uwakurikiza ibyo ukora kugeza kuri uyu munsi kubera iki? Okay. Ngiye kubera ko mfite akazi kambeshejeho atari muzika gusa. Ndavuga ko nakwifuza ko umuhungu wanjye mukuru ambera aba nka papa we kubera ko ubundi yambonye njya ku kazi cyangwa se mva ku kazi arishima akambaza ukuntu nakoze ukuntu meze. Akaba mu kazi gasanzwe akaba mu technicien akaba mu ingénieur akazatunga urugo rwe akoresheje amaboko ye. Hanyuma mu bijyanye n'ubuhanzi mu kuririmba ntabwo nabimwifuriza ko n'urugendo ni process ndende. Okay. Yego ugira ama success ugakundwa ariko nanone hari ahandi hantu ugira ukagira amananiza. Agira ibishuko abikunze akabijyamo bikarya bikamuhira why not? Ariko ubundi muri ngiye nakwifuza ko yaba umutekinisi umukozi engineer, right? Engineer. Sawa urakoze cyane. Okay, kandi rimwe. Okay. Niki kuri wowe cyatuma uhagarika kuririmba burundu ukavuga sinzongera kuririmba nabo dukorana n'abandi nafashaga cyangwa babandi twahuzaga ndabihagaritse? Niki cyatuma urahagarika kuririmba? Umuryango, famille, umugore abisabye kubura ko bimubangamira nabikora. Umugore kugira ngo mashe kubaka ko we kuri nyene ubuzima bwanjye bwose tuzabana na famille no kuna prefera gusova famille yanjye ibindi bikagera. Okay, byiza cyane. Akandi wow. Arimo kane ari 1 2 3 4. Okay, ni ibihe bintu bitatu Imana ishimwe ko gihuye n'icyo wari umaze kuvuga. Ni ibihe bintu bitatu madamu wawe yanga bigatuma ubyitwararika cyane? Okay. Ikintu cyambere ashaka icyambere no kubeshya ibinyoma. Cya kabiri ni kuva mu rugo ntago mbikora. Ndabizi ko ari ikintu cyambere agomba kugenzura mbere yuko mva mu rugo kugira ngo ntagaragara nabi hanze image. Ikindi cya gatatu akunda ibyo wambajije ibintu bitatu nyine ni ibintu bitatu madamu yanga adashaka ko wowe ukora nawe ukabyitwararika ariko bikakugora ariko ukavuga ati ni famille yanjye ngomba kwitwararika bitatu yawe. Donc icyambere nakikubwiye kubeshya. Icya kabiri
kugaragara nabi mu bantu ntabwo abikunda ugomba kugenda uri smart umeze neza ni umunyarwandakazi umunyarwandakazi ikindi cya gatatu yanga ndakeka ko ari indyarya uburyarya kuba nge nta ufite ndakeka ko ari cya nkundira kuba ntari indyarya ngo yanga uburyarya okay ibyo ngibyo birahagije akandi kanyuma ndabona kagarutse ariko no ni gatanu ni gatanu right okay gatanu uramutse ugiriwe icyizere ukagirwa minisitiri w'umuziki ninde wumva wakungiriza mu kazi kawe kubera iki cyangwa wakunganira mu kazi kawe kubera iki okay umuntu nafata wanyunganira nka minisitiri wa muzika mu Rwanda nafata Lucky nafata Lucky gute why kubera ko Lucky kuntu mubona ni umuntu ukunda deja abahanzi ukunda umuziki ntabwo wakora aka kazi ukora ko kuzana abahanzi hano utawukunda kandi kuntu nakwitegereje tumaze imyaka tubana ufite umutima ugira umutima ukunda abantu kabisa donc iyo ukunze abantu uri positif kuri bo ndakeka ko akazi bagakora neza ko wagerageza gukoresha ushoboye kose ngo bateze imbere Thank you urakoze cyane uyu munsi niki wifuriza umuziki nyarwanda ibyo bari ibibazo byanjye birangiye ndashimira Imana avuga ati ikiganiro kigenze fresh iyo mbibuzemo bari ikibazo gikomeye cyane kubera ko abanyarwanda barabikunda kandi abari byiza kugira ngo numve ibitekerezo byawe aho bigana ndetse nuko nawe ibintu wabyitwaramo bari byiza uyu munsi niki wifuriza umuhanzi nyarwanda umuziki nyarwanda muri rusange byinshi twagiye tubigarukaho ariko platform irahari ejo bundi twagiye muri concert ya Bakasave tubona Christopher arabanziriza hagaragara neza sound nziza abantu bahari nakwifuza ko umuziki wacu ukomeza kugaragara neza hanze twebwe aba diaspora turawukonsoma ntabwo tucyumva imiziki cyane ntabwo tucyumva imiziki y'abandi cyane antuka mu rugo wanjye televiziyo y'u Rwanda cyangwa se YouTube ihora iri capte n'abana banje bakunda umuziki nyarwanda kurusha uko bumva imiziki yo hanze kubera ko itubeshaho iduha kuba itwegereza igihugu cyacu donc ndasaba nyine ndifuza ko production zikomeza zikaba nziza dufite producteur beza basohora imiziki myiza son nziza platform irahari bese nicyo nakomeje kwifuriza igihugu cyacu abahanzi bari mu gihugu cyacu gukora cyane kwandika ku rukundo ni byiza ariko no kwandika ku zindi ngingo nabyo ni byiza ko hari igihe ugera ukumva ushaka kumva izindi message zitari je t'aime moi non plus ndakunda nyine nabyo ni byiza ariko ni rwa rukundo navugaga ariko hari amasuje menshi nk'abagore bahohoterwa cyangwa se abanywa inzoga bakarenza urugero hari amasuje menshi twagombye gukora tukaririmba ndakeka hari umuntu ubikora cyane Dani Vumbi ndamusoje ko umuntu ndebaho nanone ku bantu bandika dufite abahanzi benshi bakora neza kandi bashimishije Soshomura afite ijwi ryiza bise nabavuga abakozi b'umuziki barahari pe mu Rwanda Bruce Melody nge ni umuntu nigeze kujya n'amahirwe yo gukorana nawe malheureusement indirimbo yacu yasohotse kubera ko twagize ikibazo iva mu byuma yari irimo ariko urabona ko ari abakozi bakora imiziki iraryoshye pe imiziki iraryoshye turabyina tukatarama muri diaspora ahubwo dukoresha ko dushoboye bazi bajye baza kuducurangira dukoreza gahunda nko mu France ntabwo tukunze kubikora cyane urebye par rapport y'ububirigi 20 tugomba 20 rwose nawe ahubwo ndagutumira iki mbabari uze rwose tujye gutembera i Paris nawe urebe umujyi ngomba promise ahubwo uzajya tuzanira abahanzi biragunda kabisa okay nigeze kubona kuri post yawe indirimbo ya Syntax kwifunza
Jama twifunze ku ma jeans ku makete twifunze. Ni kubera iki iriya ndirimbo warayikunze ndabibona no mu magambo wanditse kuri status yawe warayikunze niki cyatumye ukunda iriya ndirimbo imiririmbire ya syntax uburyo ikozemo cyangwa imyandikire ndashaka yari imiririmbire n'imyandikire ufite akantu gakunze kunkoraho niyo umuntu akoze akantu kadasana n'akabandi nta copillage kwa atagiye byita gushishura twese twagiye tugira abamodo tureberaho ariko hari umuntu uzaga kubita akantu aho ngaho kadasa n'akabandi nyine akanigashya kabisa karaje kakora ni muri ubwo buryo nayikunze nkuko nakunze Jama ya Rita kagaje hari indirimbo nyinshi dukunze hari umusore witwa Ivan Impano hari benshi Ivan uyu wakoze igitaramo ejo bundi Ivry barahari benshi bafite vraiment capacité ahubwo nuko wenda batagira peut-être moyen zo kuba twagombye gukora nge nawe ninza muri retraite hari ikintu nzaguproposa tujye dukora émission ipresente abahanzi live bakaza bagacuranga ikintu ndagigusabye rwose bishoboka tuzakorane tugomba kubikora live mukaza umuhanzi agacurangira abanyarwanda indirimbo imwe akaza n'undi bityo cyerekana hari impano nyinshi tutari twamenya kubera ko wenda bose ntabwo bazira icyarimwe twebwe dufite amahirwe yo kumenya ko twarakoze ariko hari abandi bakifuza bagifite tara tutazi tugomba kuvumbura ndakeka ko hari ntuzayabikoze igenda mu ntara igashakisha abahanzi bakaza kwiyandikisha berekana n'ibintu twagombye gushishikarira tugakora hari ishuri ku Nyundo ndakeka ko na Kina Music hari abo yagiye ifashamo Neringabo harimo na Igor Mabano. Okay, ni byiza cyane uyu munsi turi kugenda dutera imbere Imana ishimwe ko no hanze mubibona no muri diaspora mukayibona dushyire hamwe kugira ngo umuziki wacu imyidagaduro ikomeze itera imbere. Umwiherero turi mu mwiherero uyu munsi 2020 umwiherero wowe ufata gute ubona umari iki gihugu ubona wowe ari iki wakwifuje kubona mu buri gihe umwiherero w'abakuru b'igihugu abayoboye na His Excellency ndabikurikira ikintu nkunda ni inyigisho z'umusaza mzee wacu nshobora kumara amasaha n'amasaha nshaka kumva ibyo inyigisho ze niyaje muri Rwanda Day hari ahantu bagera bagatanga mikro yo ko abantu babaza ibibazo byabo aho hantu yahageze ntabwo nishima ko njye mbashaka ko muzaduhanura gusa quotes fate mikro atubwire igihe agenda abantu batwaye umwanya w'ibibazo ariko yukurikiye Imana yaramuduhaye kabisa umusaza. Okay, Imana ishimwe cyane wakoze kuza Ben Imana ikomeze kurinde famille uyisuhuze yantu mubwire ngo lakera gusuhuza cyane lakera aje ari mu nzira